Umufaransa yaciye umugani ati science sans conscience n'est qu'une ruine de la main. Ati science idafite umutima nama nta kimaze. Arongera yungama ati qui veut la paix prépare la guerre. Ugenekereje mu Kinyarwanda nabyo bishatse kuvuga biti ushaka amahoro arambye ategura intambara. Ubwongereza bwatangiye kumva urunuru hafi aho. Ese ibihugu byombi by'ibihangange byabigiye gukozanyaho dore ko biramutse bishyamiranye hakoreshwa imbaraga z'ibiciro umuriro n'ibiciro uvanze n'ubumara. Yumva gutya guverinoma izashora miliyari z'amapawundi kugira ngo Ubwongereza bube bwitegura intambara mu rwego rwo guhangana n'igihe gishya cy'ibyago bituruka ku bihugu bifite intwaro za kirimbuzi nka Russia na China cyangwa se Uburusiya n'Ubushinwa nk'uko byatangajwe na Minisitiri w'Ingabo. Guverinoma yemeye ibyifuzo 62 byose byari bikubiye muri raporo y'igenzura rya strategy y'ingabo yari maze igihe kirekire itegerejwe. Ingabo z'Ubwongereza zigomba kwikuba inshuro 10 zifite ubushobozi bwo kwica kurusha kugira ngo zihangane n'iki gihe gishya cy'ibyago nkuko John Hare yabwiye abagize inteko nshinga amategeko ku wa mbere. Gusa kandi James Cartridge umudepite w'abakonservative ushinzwe gukurikirana ibijyanye n'ingabo yavuze ko icyo cyemezo kizashonga nk'urubura. Ati nta musaruro na muke kizatanga. Ese iyi ntambara iri gututumba ite? Izaturuka he? Izarangira ite? Ese ni ryari ubundi ibihugu byombi bigeze kugirana umubano utameze neza? Byose uraje bisobanukirwe. Ikaze. Ubwongereza buragaragaza ko Uburusiya ari umwanzi wabwo ukomeye cyane ushobora guhangana nabwo byeruye mu bihe biri imbere. Ibi bituruka hanini ku buryo Ubwongereza bwashyize imbaraga nyinshi mu gushyigikira Ukraine kuva ubwo yashozwagaho intambara muri Gashyantare 2022. Uburusiya bwahaye Ubwongereza gasopo ubwo mu mwaka ushize bwemereraga Ukraine kurasa ku butaka bw'Imosiko yifashishije misile za Storm Shadow bwayihaye. Ni igikorwa cyafashwe nk'ubushotoranyi Uburusiya buteguza ko bushobora kuzihorera. Minisitiri w'Ingabo w'Ubwongereza John Hale, Minisitiri w'Intebe Keir Starmer baherutse gutangaza ko igihugu cyabo kigomba kwitegura intambara ishobora kuzagihanganisha n'Uburusiya mu gihe kiri imbere binyuze mu gushora mu gisirikare imari nyinshi. Abo bayobozi bakomozaga kuri raporo y'ubusesenguzi ya gisirikare ya SDR Strategic Defense Review yakozwe hagamije kureba hakwiye kongerwa imbaraga kugira ngo igihugu kibe cyashobora guhangana n'ibihugu ibyo aribyo byose yashaka guhungabanya umutekano wacyo. Hare yagize ati ubu n'ubutumwa kuri Moscow Ubwongereza buhagaze bwemye bitari ibyo gukomeza igisirikare cyacu gusa ahubwo no gukomeza inganda zacu. Ni igice kimwe cy'imyiteguro yo kurwana mu gihe byaba bibaye ngombwa. Guverinoma y'Ubwongereza yagaragaje ko izongera ubushobozi bw'inganda za gisirikare zikora intwaro kugira ngo ishobore kugera byihuse ku mubare w'izikenewe muri iki gihe. Iyi raporo yagaragaje ko hakenewe inyongera ya miliyari 1.5 y'amapawundi mu mushinga wo kubaka inganda z'intwaro z'ingufu zigera kuri 6 ndetse no kugura intwaro 7,000 zirasa mu ntera ndende. Hashingiwe ku bitekerezo byo muri raporo ya guverinoma y'Ubwongereza iteganya kongera miliyari 6 z'amapawundi umushinga wo gukora intwaro kugeza muri 2029. Bivuze ko buri mwaka ibikorwa bizajya byongerwamo miliyari 1.5 z'amapawundi. Bigendanye n'umushinga w'ihuriro rya AUKUS rihuza Australia, Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwongereza buteganya gukora ubwato 12 bugendera munsi y'amazi kugeza mu myaka y'2030. Mu mezi 18 hazajya haboneka ubwato bumwe. Guverinoma y'Ubwongereza kandi yasobanuye ko iteganya gushora miliyari 15 z'amapawundi umushinga wo gukora intwaro za nuclear cyangwa se nuclear weapon. SDR yagaragaje ko hakenewe indege z'intambara nshya za F-35 n'izindi ndege kabuhariye Ubwongereza buteganya gukora bwifatanyije n'Ubuyapani ndetse n'Ubutaliyani binyuze mu mushinga wa Global Combat Aircraft Program. Guverinoma y'Ubwongereza yari yasobanuye ko kugira ngo igere kuri uyu muhigo izagabanya inkunga y'amahanga ingana na 0.2% y'umusaruro mbumbe w'igihugu. Abasesenguzi bagaragaza ko ishoramari rya 2.5 mu gisirikare ridashobora guhura n'ibyo iyi raporo isaba guverinoma kuko bizasaba kuyongera nibura ikaba yagera kuri 3% by'umusaruro mbumbe w'igihugu. Umunyamabanga mukuru wa NATO Mark Rutte mu mpera z'ukwezi gushize yagaragaje ko kugira ngo ibihugu byombi byizere umutekano bisabwa kongera amafaranga agenerwa igisirikare akagera kuri 3.5% by'umusaruro mbumbe, naho urwego rw'umutekano muri rusange ukagera kuri 1.5. Ubwo Minisitiri w'Intebe Starmer yabazwaga niba adashobora kugabanya kurushaho inkunga Ubwongereza bwahaga amahanga akanazamura umusoro
kugira ngo amafaranga akenewe mu ngingo y'imari igenerwa igisirikare aboneke, yirinze kubihakana. Reka tugaruke muri cya gice twibazaga ngo ese ubundi ibihugu byari byigeze gushyamirana, ese byarangiye bite? Reka nkubwire, Ubwongereza cyangwa se UK n'Uburusiya bimaze imyaka myinshi bifitanye umubano utari mwiza, cyane cyane kuva mu kinyejana cya 20 kugeza na n'uyu munsi. Dore ibihe by'ingenzi bigaragaza neza uko ibibazo byabo byagiye bigenda. Igihe cya mbere ni mu ntambara y'ubutita cyangwa se Cold War yabaye mu mwaka wa 1945 kugeza mu mwaka wa 1991. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, Ubwongereza bwabaye ku ruhande rwa Amerika nabo bifatanyije muri NATO, naho Uburusiya bugiye bwitwaga Soviet Union buri ku ruhande rw'ishyaka rya communism. Ibi byatumye habaho intambara y'ubutita itarimo kurasana ku mugaragaro, ariko yuzuyemo kunekana, biganwa mu ntwaro za kirimbuzi no guhangana mu buryo bwa politiki n'ubutasi. Ibi nabyo byashegesha umubano wabo. Igihe cya kabiri n'ubwiyongere bwa NATO n'ubwoba bw'Uburusiya bwabaye nyuma y'intambara y'ubutita mu mwaka wa 1991. Uburusiya bwakomeje kubona abanyamuryango ba NATO nk'akaga gakomeye kuri bo, cyane cyane ubwo ibihugu byinshi byahoze muri Soviet Union nko muri Europe y'Iburasirazuba byiyungaga kuri NATO, birimo na Pologne, Lithuania na Estonia. Ubwongereza bwari buri kwisonga mu gushyigikira ubwo bwiyongere, birakaza cyane Uburusiya ndetse umubano wabo wongera gutokorwa. Igihe cya gatatu cyongeye kuri kuruza no kwicwa kwa Alexander Litvinenko muri 2006. Alexander wahoze mu mutwe w'ubutasi w'Uburusiya FSB yahungiye mu Bwongereza, yaje kwicwa n'uburozi bukomeye polonium 210 i Londres. Ubushakashatsi bwerekanye ko ari Uburusiya bwabigizemo uruhare, bikura umwuka mubi cyane hagati y'ibihugu byombi. Ikindi gihe cya kane kigeze nabwo gutera ibibazo ni ikwirakwizwa ry'ubutasi n'ingaruka zabyo. Ubwongereza bwakunze gushinja Uburusiya ibikorwa byo gutata, kwivanga mu matora no gucura imvururu hifashishijwe ikoranabuhanga. Ibi byatumye habaho kwirukana abakozi benshi b'ubutasi b'Uburusiya bakoraga muri ambasade zabo i Londres, ndetse bituma Uburusiya nabwo burakara. Higeze kandi kubaho ikwirakwizwa ry'uburozi i Salisbury muri 2018. Sergei Skripal, undi wahoze ari umukozi wa FSB wahungiye mu Bwongereza, n'umukobwa we Yulia barozwe n'uburozi bwa Novichok. Ubwongereza bwashinje Uburusiya kuba bwishe nyuma y'ibyo bintu, birukana kandi abakozi ba ambasade 23 b'Uburusiya. Icyo gikorwa cyarakaje cyane Uburusiya ndetse cyasubije umubano wabo mu kaga. Ikintu cya gatandatu kandi nanone kigeze kongera kubashegesha intambara ya Ukraine yabaye muri 2022 kugeza na n'ubu. Ubwongereza ni kimwe mu bihugu byatangiye kare gushyigikira Ukraine mu kurwanya igitero cy'Uburusiya. Bwatanze intwaro, amahugurwa y'abasirikare, inkunga y'amafaranga ndetse n'ibihano bikomeye ku butegetsi bwa Kremlin. Ibi byose byazambije cyane umubano w'ibihugu byombi. Hanyuma si ibi byo birarangira bite? Reka dutega amaso. Ahubwo nshimire mwese nanone twabanye muri video. Nibagiwe ukanda subscribe ndetse n'akayogira kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi. Yarekera muri comment ubaze ikibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi. Wibutsa kandi ko nyirizina n'iryo muna mu budasanzwe uvoma ku isoko amateka nkasugongera ku muco d'intore idacogora umuhamya bihe n'imigambi. Rigira amatwi uva byose nyine Yesu anga hose ndi nkubida ushende ngaje cyanyeganyega ndi umugore w'amagambo y'indirimbo y'isoko n'amasunzu. Ndi umunyangiso nk'inyange, ndi umunyamutima w'ingabo za kirimo, intore itarambirwa, indagabirwa itarunduka, isoko itagabanuka. Navuga nkavugure. Ndi Plava, iyi na Plava TV. Dore muri video y'ubutaha.